Mugabasiki Comedy. Niba koko uyu mubebe aracyari hema, twasezeranye ngo duhurire ahangaha, mama ageze atarahagera. Tekereze ndebe cyangwa yanyesikuye. Ndeba se bugiye kwira, nkabona amarara nkabona atanuburiye, dore ko ababebi b'iki gihe twe bagiye bariye intumva nabo. Iki ni ikintu akagiye mu gihe rutari rwazo. Nk'ubu koko umuntu azi ngasezeranye n'umuntu bahurire aho baba bapanze, umuntu arahageze aramubuze. Nk'ubu koko ewe najya mbatera indobo niyo yayo, kandi ubatera indobo ugasanga ngo bagiye kwiyahura, ukagira urupfu rurakinishwa. Ewe kinyere gemu naringize niwe. Nk'uyu mu mwana yanjye nimero yo iri kuba kompoye, wabona atakije, ariko abinkoze ngutya nta kintu nazongera kuvugana nawe. Karangaha mani. Rap. Yo. Yote sawa kintu. Ni sawa se? Yote mabere. Bite maniga? Ese kuri hano? Aho ibereye hano. Hano hari ikibebi nari ntegereje, ariko nahicaye none Wari amaso wamaze igihe yaheze mu kinini. kirere. Mamaze igihe kinini mani. We ku nyine abantu b'abasore twagowe. Nategereje nk'ubu. Kino bita ugikatira. Rero hari igihe urumva nakamukatira nabirangije. byataye. Byanarangira nimero umaze kuyisiba. Buriya ngenda umuntu ugira umujinya kubi. Urabeye. Abakobwa bari hari. Ntabwo nta ribi Imana gishobora kuza kugusesekara. Ntawamenya. Mbese umwana turapo? Mutegereze urebe ko ashobora kuza kugusesekara mabere. Ntegereze mwa, ariko ndi kubona wundi tegeza yarahuye na Hiba ngiye gutaha. Nabikaze mabere. Ko nta birenze birimo mani. Ubona yanjye yararetse barumva. Nawe si umuti. Umukapo se ko nawe yibereye. Wasanga kandi wari wagitegereje kubona akakure. Nanjye nibwo nagereje. Sava. Kapaski imeze bite wa kintu? Ni sawa mani. Mbese Ntari. Umeze bite? yibereye hano. Nta rwana ntegereje. Aho wasanga ari umukobwa. Uzi ko ari umugore? Yawe we. Bose byagenze bite mwa? Mani nanjye. Bari guhura n'abantu bagera mu 8 bose bategereje si uno munsi se? Sakumye. Ubu ntabwo ari njye jyenyine. Byashoboka. Ibintu ni ibiki? Hari undi mwa. Ahangaha amaze nk'amasaha 4 nategereje nahebye. Niba ari Ari maherezo. njye ndi kubona nditahira nyine, ndi kubona nta Ariko kigenda. urabizi. Eh. Ubundi duhuye turamubwira ati tegereza, ubwo nawe ni ugutegereza nta kundi. Ni ugutegereza nandikwa Umucomoke nkigenda. wicumukire mani. Mu kanya ndacomoka ntari. Wagikorinze? Yayikuyeho. Amani nimwicomokere nanjye ndasigara ntegereje. Tegereza mani urebe yuko wenda. Itarahura na Heba. Mukobwa arampamisha. Se yambwiye ko ataza nk'i reka nahemwa. Indobo yayiriye kare. Ubwo amuteye indobo ari we yihaye kabisa. Yo gabasi. Yo. Urasi. Mani hari icyana nari ntegereje nari nategereje nahebye. Cyana. Nyitegereje ntageze hashize ubundi nk'amasaha 4 mageze. Ndi kumva neza kambane n'ingofero. Cyana. Nyene ni umujani. Sha nawe byihorere, nawe ndi kumva uri umushinyaguzi. Nawe ndi kumva uri igihoni. Umusore nkawe, uyu muhanda ni kurarike. Oya, ntari bityo, byihorere nyine. Umusore mupfuye nabi sha. Gapfa udakize. Wowe urakize. Nakize se urangaburira cyangwa nakwaswa? Wahatase mu rugo wahinguka. Desire gusa. Genda mani, ureke kuntesha umutwe. Yenda, reka nkubwire nanjye bimbayeho. Mbwira nyine. Sizeranye n'ikigoryi, ikibebi hariya hirya, nahicaye amasaha arahinuka arenze 10. Noneho nawe bivuze ngo ntabwo aje? Ewe. Ntabwo aje se koko? Birangiye nashyira. Si ubugumba. Gabasiki Comedy.